gushima kandi gusingiza mwami ikubera imibavu ihumura neza kuko ari wowe data uhoraho. Nta mbabazi nari kugirirwa namba kuko ibyaha byanjye bikabije cyane, ariko umugambi wawe udasubirwaho wangize umwana n'umuragwa wawe. Emera wakiri indirimbo ngutuye ikunyure mwami Yesu. Amaraso n'imibabaro bya Yesu nibyo byatsindiye rwa rubanza rwanjye umwanzi Satani yangeretseho, kuko navukiye muri uyu mubiri. Igihe wanyiyeretse mwami Yesu nkamenya ko ari wowe mfura ya data, natangiye urugendo rukomeye runjyana mu ijuru iyo nkomoka. Emera wakiri indirimbo ngutuye ikunyure mwami Yesu. Namwe bashiki bacu, namwe mwese mutwumva mu gitondo cy'uyu munsi, fasha akanya ko kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turashimira Imana iduhaye nanone uyu mwanya kugira ngo dushobore gusangira ijambo ryayo rizima. Uyu munsi turafatanya ijambo ry'Imana rivuga ngo izina ritangaje ry'Imana nzima, le nom merveilleux du Dieu vivant. Izina ritangaje ry'Imana nzima, nk'uko mubizi kandi binavugwa, tumaze no kubivuga, ni ijambo ry'Imana si ryacu. Niyo mpamvu ngira ngo mfata akanya, abanyumva dufata akanya ko gusenga kugira ngo dusabe Imana nyiri ijambo ubwayo ihagarare hano kandi ijye no mu mitima y'abumva, kugira ngo ijambo ryayo ihumeka ubwayo iryigishe, ubwayo irisobanure, ubwayo iryemeze imitima y'abumva kandi idushoboze twese kuryizera. Turafata akanya ko gusenga. Turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo mu gitondo cy'uyu munsi, koko uri Imana nzima, koko uri umubyeyi, koko uri umwami, koko uri Uwiteka, koko mwami iyo ukinguye ntawe ukinga kandi n'iyo ukinze ntawe ukingura. Niyo mpamvu tugushimira mwami uyu muryango wadukinguriye mu buryo bw'umuyoboro w'ikoranabuhanga, mu buryo mwami n'uwo tutari kumwe n'ababa bari kure ku migabane yose, mwami wabona uyu muyoboro, uwo tuzi n'uwo tutazi, agahura n'iri jambo Uwiteka Mana yacu umwishurire. Genda umuntu ntacyo nshoboye, ariko iri jambo ryawe mwami nirizima, ni iryawe, kandi nk'uko wazutse ukagaruka ku munsi wa Pentekote kugira ngo uyobore itorero ryawe nk'uko wari warabyivugiye ngo nzubake itorero ryanjye kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Mwami nta wari uzi ko imyaka izageza iki gihe itorero ryari ritarazamurwa, ariko mwami imibare ni iyawe, ubwenge ni ubwawe, nk'uko Daniyeli yakubonye uri Uwiteka nyir'ibihe, wameye ko ibihe bidusohoreraho bibanziriza mwami izamurwa ry'umugeni wakunze, natwe tukaba turi mu bihe bya nyuma, ijambo ryawe rikaba rikibwirizwa. Ndagusaba mwami ngo no muri aka kanya gato, muri bike bisomwa, Mwuka wawe weramanukiremo adukurire nk'umutsima w'ubugingo. Emera mwami
nyuma yo kumvira ijambo buri wese avuge nk'ababigishwa bawe bagege Emawusi ati nimwibuka kuri imitima yacu yari inezerewe, imitima yacu yasimbagurikaga, imitima yacu igihe cyeyutse cy'impagarara, cy'amaganya, cy'intambara, igihe umwami yagendanaga natwe. Mwami wamanyuye umutsima, bahumuka amaso barakumenya. Natwe tumanyirira umutsima uduye kukubona. Tangirane nanjye, sozanye nanjye, wiyerekane nkaba ngushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Turasoma ibyanditswe mu byakozwe n'intumwa, iki cya 17 murongo wa 16 kugeza ku wa 23. Ndibutsa abanyumva ku mutwe w'ikibwirizwa uvuga ngo izina ritangaje ry'Imana nzima, le nom merveilleux du Dieu vivant. Turashingira ku byanditswe biri mu byakozwe n'intumwa, cya 17 umurongo wa 16 kugeza kwa 23. Paulo yigisha muri Atenayi, ariko Paulo akibandiriye muri Atenayi ahagarika umutima cyane kuko abonye uwo mudugudu wuzuye ibishushanyo bisengwa. Nuko agira impaka mu isinagogi y'Abayuda n'abubaha Imana, kandi no mu iguriro iminsi yose ajya impaka n'abamusangaga. Nuko agira impaka mu isinagogi y'Abayuda n'abubaha Imana, kandi no mu iguriro iminsi yose ajya impaka n'abamusangaga. Bamwe mu banyabwenge bitwa Abepikureyo n'abandi bitwa Abasitoyiko bahura nawe. Bamwe muri bo barabazanya bati, uyu munyamagambo arashaka kuvuga iki? Abandi bati, ubanza ari uwigisha abantu imana z'inzaduka. Babivugiye batyo kuko yavugaga ubutumwa bwiza bwa Yesu n'ubwo kuzuka. Murongo wa 19, baramufata bamujyana muri Areopago. Baramubaza bati, mbese twashobora kumenya izo nyigisho nshya uvuga izo arizo? 20, kuzanya amagambo y'inzaduka mu matwi yacu. Nuko rero turashaka kuyamenya ayariyo. 21, kuko Abanyatenayi bose n'abasuke baho batagiraga icyo bakora keretse gushyushya inkuru no kumva ibyadutse. 22, nuko Paulo ahagarara hagati ya Areopago aravuga ati, bagabo b'Abanyatenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda mu by'idini. Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Ndasubiramo umurongo wa 23. Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Ndasoma gato uyu murongo wa 23 mu rurimi rw'Igifaransa. Car en passant, j'ai observé tout ce qui est l'objet de votre culte, et j'ai même trouvé un autel avec cette inscription: à un Dieu inconnu. Ce que vous vénérez sans le connaître, c'est ce que je vous annonce. Uwiteka Imana yongere umugisha ku ijambo tumaze gusoma. Biragaragara yuko muri kamere muntu
kubera ko umuntu afite umubande muri we, ibyo nakwita mu gifaransa un vide, afite umubande, afite umubande uterwa n'inkomoko ye. Umuntu yaremwe n'Imana, ubundi Imana bisobanura objet d'adoration, Imana bisobanura uriho kugira ngo asengwe. Nubwo abantu batanye, ariko mu muntu, uko Imana yaremye umuntu wa mbere Adamu, byanditswe biratubwira ngo yaganiraga n'Imana hataraza urukuta rw'icyaha, hataraza urukuta rwazanywe na Satani kugira ngo umuntu ate umutwe, umuntu agira impagarara, umuntu yuzura ubwoba, umuntu yige kwihisha, umuntu amenye yuko yatandukanye n'ubumwe n'ubusabane bitewe n'icyaha. Umuntu yari yaremewe gusabana n'Imana, umuntu yaremewe communier avec Dieu, umuntu yaremewe kumva yuko data wamuremye ari umubyeyi bafitanye isano. Niyo mpamvu aba banyetenayi nk'andi mahanga yose yari yuzuye isi, usanga abantu bashaka gusenga. Abahinde bafite imana zabo, Abarabu bafite imana zabo, amoko yose yo muri Afurika agenda agira imana zabo, n'Abanyarwanda bari bafite imana zabo, n'ubu ngubu amahanga afite imana zabo. Hari n'abanditsi bajya impaka bavuga ngo abantu baje kudukura ku mana zacu, ariko ndashimira Imana ko Uwiteka, Imana nzima ifite ubwoko bwayo, ifite uko yishuye kuva kera. Nkaba nshimira Imana ko natwe turi mubo Uwiteka Imana nzima yiyeretse ikamenyesha izina ryayo. Niyo mpamvu ikibwirizwa cyo muri iki gitondo kivuga ngo izina ritangaje ry'Imana nzima, le nom merveilleux du Dieu vivant. Ntabwo byashoboka ko umuntu yasenga Imana atazi. Ariko babagira iki? B'abanyetenayi ntabwo bari bagize n'isoni. Muri Bibiliya handitsemo inyuguti nini rwose ngo ku Mana itazwi bariyemerera. Pawulo ahageze ahera kuri iryo jambo, ubwo biyandikiye ku gicaniro cy'Imana yabo, ati iyo Mana musenga mutazi niyo mbabwira. Abanyumva mwese mumenye ko Imana ntabwo yari kuguma aho ngaho itamenyekanye. Imana byarayihimbaye kwiyereka abana bayo. Niyo mpamvu muri aka kanya navuga ngo birababaje, no mu gihe tugezemo, mu gihe cy'amajyambere, mu gihe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu mahanga yose, nk'uko ibyanditswe bivuga muri Matayo 24:14, ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzavuga mu mahanga yose kugira ngo bube ikimenyetso, hanyuma imperuka ibone kuza. Nta gihe nk'iki amadini yashoboye gukwira isi yose. Hari imisengere myinshi, ariko reka ne kuvuga ku misengere twakwita iy'abantu bagenda banyuranije amoko, iyo twita iyi misengere ya gipagani. Niko abazanye ivanjiri ya Yezu cyangwa ya Yesu cyangwa z'abamisiyoneri baje bareka abantu ko ari abapagani, nyamara nabyo bavuga usanga basengera ku gicaniro cy'Imana itazwi, kuko baje bigisha amayobera. Iyo bavuze ngo ni amayobera y'ubutatu, iyo bibaye amayobera n'ubundi ni hahandi ni igicaniro cy'Imana itazwi, ariko Imana yacu yishuye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nibyo uyu munsi mpagaze hano kugira ngo mbihamirize, nk'uko Yesu Kristo yabwiye intumwa ze mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Niyo mission, ordre de mission Umwami wacu Yesu Kristo yahaye intumwa ze. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Icyakora muzaba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Pawulo
ntabwo yageze ku mpera z'isi, ariko ubutumwa bwiza témoignage, ubuhamya bwa Yesu Kristo bwatugezeho, turashimira Imana. L'évangile a voyagé, ubutumwa bwiza bwakoze urugendo, ubutumwa bwiza uhereye iburasirazuba ukagera iburengerazuba, bwambukiranya imipaka, buhinguranya amateka, buhinguranya ibihe, butraversa les âges, butugeraho. Umwami wacu Yesu Kristo ahimbazwe. Ubutumwa bwiza bw'umwimerere, ubuhamya bw'umwimerere, le témoignage original, ipake. Umwami ubwe yahaye intumwa ze ordre de mission. Umwami wacu Yesu Kristo yahaye intumwa ze. Hano mu byakozwe n'intumwa cye cya mbere 8, iyi ni mission, ni ordre de mission Imana yari bahaye. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Haleluya! Ni ordre de mission. Iyo umukozi mwiza wubaha ahawe ubutumwa akoherezwa, agomba gukora akurikije ubutumwa yahawe. Nta mukoresha wakohereza umukozi muri mission atamuhaye frais de mission, atamuhaye ibyangombwa bizamutunga, sibyo? Akamuha amatike niba ari mu mahanga ya kure, akamuha tike z'indege, akamuha niba ari ibikenewe byose, akamuha ibizamufasha. Ntabwo ari umunsi umwe gusa, ntabwo ari iminsi 2 gusa, akamuha ibizakenerwa byose kugeza igihe misi izarangirira, kugeza igihe ubutumwa yahawe buzasorezwa, akagaruka agakora raporo, akagororerwa. Turashimira Imana. Iyo ordre de mission, ubu butumwa Imana yahaye intumwa za mbere, iyi mission domaine, iyi misi iracyahari, ntabwo irarangira. Abambere baratashe, abandi barataha, uko ibihe byagiye bisimburana, ariko cet ordre de mission demeure valable. Ubu butumwa, izi nshingano ziracyafite agaciro. Ese koko ibi umwami wacu Yesu Kristo yabwiye intumwa ze za mbere ati muzaba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu ukageza i Yudaya ugakomereza i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Kubera ko abasomye iri jambo bashobora kuryitiranya, bakitiranya extrémité de la terre na fin du monde. Nkuko hano handitswe ngo kugeza ku mpera y'isi, ntabwo ari kumeruka y'isi, ni ku mpera y'isi. Iyo usomye mu Gifaransa baravuga ngo turifashisha indimi kugira ngo dusobanukirwe zinyuranye, kuko Imana yarabyemeye nabyo kuzibaho, duha n'ububasha bwo kuzigeraho. Mais vous recevrez une puissance, celle du Saint-Esprit, survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie, et jusqu'aux extrémités de la terre. Igihe kimwe nigeze kuba ndi mu gihugu cya Kongo, aho bita Bazayire, Kongo yo hasi. Iyo urenze Kinshasa ukagera ahitwa Matadi, urenga Matadi ukagera ahitwa Boma, kava Boma ukagera ahitwa Mwanda, ni ville pétrolière irimo petrole, ni umujyi uri ku nyanja nini ya Pacifique. Noneho mageze hari umudugudu, un village y'abarobyi yitwa Sianfu. Twagiye kubwirizayo ubutumwa bwiza, abarobyi baba mu nzu z'ibyatsi. Noneho twabwirije ubutumwa bwiza turi hanze, turi ku nyanja. Niho nahise nibuka iri jambo
nkuramo inkweto nkandagira mu mazi. Iyo ijambo ry'Imana rivuze ngo muzaba abagabo bo kumpamya kuva i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi, aux extrémités de la terre. Ni ukuvuga ngo no mu birwa, kuko n'ibirwa ni ubutaka. Ariko iki ijambo ry'Imana rivuga ni uko sur toute la terre habitée, ku isi yose ituwe, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bugomba kuhagera. Ni ukuvuga ngo nta bantu baba mu mazi haba amafi n'ibindi bikururuka, nta muntu utura mu mazi. Abo twita abatuye mu mubirwa ntago baba mu mazi, no baba ku butaka. Ni ukuvuga ngo ubutaka bwose butuwe, ijambo ry'Imana rigomba kuhagera. Ibyo tubibona mu byashiro Yohana 14:6. Byashiro Yohana 14:6. Mu mahanga yose, mu ndimi zose, ubutumwa bwiza bugomba kuhagera. Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose. Mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose. Apocalypse 14:6. Je vis un autre ange. Je vis un autre ange qui volait au milieu du ciel. Il avait un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre, à toute nation. Nation, nk'uko twavuga u Rwanda ni ibihugu. Tribu ni nk'uko twavuga ababembe, ni nk'uko twavuga abapfurero muri Kongo. Mu Rwanda burya nta matribu menshi ahari, kuko icyerekana tribu ni ururimi, ni umuco. Nubwo abantu babivanze, ariko turi ihanga rimwe. À toute nation, à toute tribu, toute langue. Mu Rwanda tuvuga ururimi rumwe, biratworoheye. Ariko nko muri Zaire banza n'indimi zigera kuri 300. Muri izo ndimi zose, ababembe, abanyanga, abaki, cyangwa muri Kenya abakikuyu, abamasa, ni ukuvuga ngo unyumva wese avuga amina, kuko ni ainsi dit Dieu dans sa parole. Niko Imana ivuze mu ijambo ryayo ngo ubutumwa bwiza twizera, ubutumwa bwiza bw'umwimerere bugomba kugera mu bihugu byose, bukagera mu moko yose, mu ndimi zose. Et tous les peuples. Peuple ni race. Iyo tuvuze abera, abirabura, ab'umuhondo nk'abanyaziya, hose. Nubwo hose hari ibigirwamana, nubwo hose hari ibicaniro by'Imana zitazwi, ariko Uwiteka mu migambi ye yateganije ko ijambo ry'ukuri rizagera hose. Nkaba mbishimira Imana kuba Imana igifite abahamya mu ntege zabo b'abantu, ariko ubu ijambo ry'Imana ni iry'imbaraga. Nibyo Paulo yabwiye itorero ry'Imana ati ndaboha. Yabaga ari mu mabohero, ati no kuboha nkaboha, atari ku ijambo ry'Imana ntiriboshye. Uwiteka himbazwe ku ijambo ry'Imana, ku butumwa bwiza bwahinguranije ibihe, bukambukiranya amateka, bukambuka imipaka, bukagera mu birwa n'amahanga, ku batuye isi bose. Uwiteka Nyiringabo utaneshwa yatumye ijambo ry'ukuri ribageraho. Mu gitondo cy'uyu munsi harimo ikibazo gikomeye hano mu byo twasomye, kubona abantu basenga Imana itazwi, bakabyiyemerera kugeza ubwo bakora icyapa bakandikaho ngo un Dieu inconnu, ku Mana itazwi niyo dutura igitambo, niyo dutura amaturo, niyo turirimbira, niyo twunamira. Un Dieu inconnu. N'ubu biriho, nubwo bifite indi mvugo. Iyo abantu bavuze ngo ni amayobera, niyo wakongeraho matagatifu,
ibyo ari byo byose ni amayobera, ariko Imana yarishuye kugira ngo tuve mu rwijiji tujye mu mucyo, tuve mu mayobera tumenye neza uwo dusenga. Igicaniro cyacu Imana nyiracyo ni Imana nzima, ifite izina ryayo. Ubushize twabikomojeho, ariko n'ubu turabigarukaho. Iki kibazo cyo kumenya Imana n'izina ryayo, n'abatubanjirije bahamagawe n'Imana no mu isezerano rya kera, iyo bahuraga nayo, iyo bagirirwaga ubuntu bwo gusabana nayo mu isezerano rya kera, bakomezaga bayibaza bati urinde, witwa nde, tubwire izina ryawe. Imana ikagenda igira ikisubiza. Dusome mu Itangiriro 32, Itangiriro 32 umurongo wa 30, haravuga ngo ni igihe Yakobo yari avuye kwa Labani ahungutse tanye iminyago, Uwiteka yarabanye nawe afite impagarara. Abanyumva mwese, guhura n'Imana, gusabana n'Imana, kuvugana n'Imana, kubona Imana birakomeza. Kubona Imana bikemura ibibazo, kubona Imana birahagije. Yakobo yari yarabonye Imana mu rugendo rwe. Mwibukiye musomye hano mu Itangiriro 28, Yakobo ahunga akagera mu ishyamba ry'inzitane, yaguye agacuho ahunga Esawu. Ariko mwubake nubwo yahunganye umugisha, kubera ko Imana yari yarabivuze ngo nakunze butoya nanga bukuru. Bavutse ari impanga, ikabona Esawu akaba ari umusore w'intarumikwa w'umuhigi, ari cyoya wuzuye ibyoya, ari umugabo koko uhamye. Esawu ari umugabo uhamye w'ibyoya, w'umuhigi, w'intarumikwa. Yakobo nawe ari goyigoyi mu bandi umurimo umukururira gusabana na nyina, kuko nyina niwe wari warabwiwe yuko umutoya ari we uzahabwa umugisha. Ni ukuvuga ngo intore y'Imana ikururirwa ahari umugisha wayo. Yakobo we muri rubanda byagaragaraga yuko koko nk'uko yari butoya atari we bukuru, n'ubundi yari umuhungu wa nyina. Ariko ibyo ntibibuza imigambi y'Imana, ntibibuza gahunda y'Imana. Icyo Imana yagutekerejeho, icyo Imana yakugeneye, icyo Imana yatugeneye, icyo Imana yadutoranirije, nicyo cy'ingenzi. Nubwo byagaragaraga yuko ari umuhungu wa nyina, ariko twaga ntago twiregura. Abizera ntago bagendera mu bwonko bwabo, bakururwa n'umubande w'Imana. N'iri jambo turimo kumva icyo nzi ni kimwe, nk'uko byavuze ku rurimi rw'umuhanuzi Yesaya. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo ijambo ryawe ntabwo rizagenda ubusa, ridasoje umurimo, ritamejeje imbuto, ridatanze umusaruro. Iri jambo turimo guhamiriza ntabwo ryafata ubusa, rifite ba nyiraryo, rigomba guha umugisha, rifite abo rigomba kongera mu imbaraga, rifite ibisubizo rigomba gusubiza, rifite imigozi rigomba guca, rifite intambara rigomba kunesha, rifite umuti rigomba gutanga, rifite umurimo rigomba gukora. Bitabaye ibyo twaba tubwiriza mu butayu. Nuvuga iyo yabyumva yuko ijambo ry'Imana ashaka kugira ngo yihambire. Niyo mpamvu uko twabyumvise mu kibwirizo gitambutse, murimo w'Imana mu gihe cy'Imana, nta muhamya w'Imana uhamiriza ijambo ry'Imana, umugaragu utiyohereza wihangishaho, akorera mu gihe Imana iba yagennye. Niyo mpamvu mpamiriza ko kiri icyo gihe kuri twe no kuri mwe abumva, kugira ngo n'iri jambo naryo ritambuke. Yakobo umubande we wamukuriraga hariya. Niyo mpamvu igihe cyarageze, byo sinabitinda, umwanya wacu wa wihuta, cyo gutanga umugisha ryavuzwe rirataha.
nyina atangira kubwira Yakobo ati tegure umurimo w'Imana mu gihe cyawo, inzogera y'Imana ndayumva, igihe cy'Imana cyageze cy'uko umugisha uboneka. Nkaba mbwira abanyumva, itorero ry'Imana nzima ntabwo dutewe impagarara nuko isi idandabirana, ntabwo dutewe impagarara n'ibiza n'imitingito, ntabwo dutewe impagarara n'inyigisho zivuga ngo ngo izamurwa ryarabaye, kuko turacyahari. Ni igiti giteye ku mugezi cyera imbuto igihe cyacyo, zamurwa nirigomba, igihe izamurwa rizaba, abambere bagomba kubimenya n'abazazamurwa. Niyo mpamvu umuntu ntabwo yaza avuze inanga y'igikenyeri avuga ngo izamurwa ryarabaye. Niba ryarabaye none urabwiriza iki? Ni ukuvuga ngo iyo mirindi, sibyo? Iyo mirindi, icyo kirere, izo mbaraga, iyo saison qui produit son fruit à sa saison, icyo gihe nikigera. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abatesalonike ba mbere 5 aravuga ngo ntituzatungurwa turi abana mu mucyo. Uwo murindi, icyo kirere, icyo gihe nikigera. Ibyo umugeni n'umwana w'umuhungu nk'uko ibyahishuriwe Yohana 12 yabivuga, ariko afite nyina ari we torero ry'umugeni. Abana b'Imana bari mu itorero ry'Imana nzima, bafitanye ubusabane mu matorero y'akarere n'umwuka wera, kuko ubukozi bw'ijambo bazamenya igihe bahabwa amabwiriza bitegure izamurwa. Ntabwo ari ukuvuga ngo none ngo byantungura ngo mwitono gushobora ngo kubona oya azaza kutwiba, kubera ko antikristo n'imbaraga zose zikuzimu zizaba zikanduriye amaso, zisohoye inzara, zataka umugeni. Ariko umugeni nawe n'umwana w'umuhungu umurimo atwite bafitanye ibanga. Iryo torero iteraniro nk'uko tumaze kubibona, amahanga yose, amoko yose, indimi zose, dufite bene data mu bihugu byose, mu ndimi zose, mu mahanga yose, mu mashyamba ya kure. Ninde ubitaho? Uwashinze itorero, wavuze ngo nzubaka itorero ryanjye, niwe witaho abana be, akaba ari we ubabwiraho igihe kigeze. Niyo mpamvu Rebeka yabwiye nyine Yakobo ati tegure, gende wice umwana w'intama, uzane uruhu nkwereke gukiranuka kwawe ntabwo kwemewe. Aramwambika. Natwe bene data, imirimo yacu ni umwanda, imirimo yacu byanditswe baravuga ngo ni ubushotogoro, ariko twambara gukiranuka kwa Yesu Kristo. Arabaga, aramwambika, arangije ategura ifunguro ryiza cyane. Kibyo aragenda mu gihe Yesawu yari yagiye gushaka imirimo ye, kwikiranukira, kwihigira, adafitanye isano n'umugore ufite isezerano. Arahiga kubera ko Imana nyiribihe, Imana nyirumugisha, ibanza kumwima umuhigo, ibanza kumwima icyo yica, kugira ngo atavangira imiteguro y'uko intore ihabwa umugeni. Aramangara aravuga ati ibi ni ibiki? Yaguye agacuho, aza kubona icyo yica, araza sanga gahunda y'ijuru yahumuje, gahunda y'ijuru yashojwe. Kubera ko Yakobo yarambaye aragenda, aravuga ati data, ati nari nkuzaniye ifunguro kugira ngo umugisha. Aturinde, ati ndi Yesawu umwana wawe. Murumva gukiranuka kw'Imana nuko abantu birata, umuntu arashaka umugisha abeshya wazi, ati ni njye Yesawu. Ati gira hino numve impumuro y'umuhungu wanjye, ati gira hino numve ibyoya by'umuhungu wanjye akozeho. Yumva ibyoya, yarashaje atakibona, aravuga ati umubiri ni Yesawu, atariko ijwi ni Yakobo, kubona basengera mu mutima. N'itorero naryo rihari ya mama we nawe asenga. Ntabwo twabona uwo mwanya
amuvugiraho ibyiza byose, amuha imigisha yose, ikime cy'ijuru, ubutunzi bwo mu isi arakonoza. Byanditswe biravuga ngo mu Itangiriro 25 ngo Aburahamu yahaye Isaka ibye byose, ku ntore Imana yaduhaye byose. Mwami wacu Yesu Kristo ahimbazwe. Ngo ariko abana babaja abagenera impano. Reka nkoresha ijambo ngo Esawu arabunguka, Esawu arahiguka, Esawu arataha yananiwe, ashonje. Araza asanga umwana w'umuhungu ari ku cyokezo, umwana w'umuhungu ari kuri kontwari ya nyina afite amarantiye. Kuko Imana ni ukuri, umugisha mu buryo bw'amategeko wari wa Esawu. Imana ntiyivuguruza, irakiranuka. Nubwo umugisha yari izi kuzahabwa Yakobo, ariko kuba atari we wavutse mbere, yagombaga guteganya n'ukuntu nyirawe azawutakaza. Niyo mpamvu Esawu, byose Imana niyo bigena bene data. Niyo mpamvu abantu twese twizera dutunzwe n'ubuntu bwayo, si imbaraga zacu. Ati ndapfuye wewe, ati ndashonje, ati sha Yakobo mwene mama, ko mbare uri kuri kontwari we ufite ibiryo wangaburira. Ati ibiryo birahari rwose, ariko indi condition, hari ikintu kimwe, keretse nungurisha umugisha wawe w'imfura. Undajya mu bwenge aravuga ati se umugisha ko ari data utanga. Ati we mbwira ko uhaze, genda ndakwarurira. Ati ujyane. Ko kanya Imana iravuga ngo okay, noneho biruzuye. Ararya, amaze kurya abona ko yari yashyize indi imbere, abona kujya kwa se. Ati nigiye Esawu muze, ati data ndahigutse. Urahigutse, ariko ntare mu gikari hari ibyo uvuyeyo, hariya kunda yawe hari ibyo wavugiye. Urahigutse ariko hari ibyo wavuze. Imana niyo muhamya. Ngo gendaje, yagira ngo ni imikino ngo utware. Buriya Yakobo karavuze atoke, ubundi nari nawubonye, ariko kugira ngo ubutabera bwuzure salama genda. Saramubwira ati se shahu ninde uvuye aha? Ati ararira, arabogoza. Niyo warira, niyo watukura amaso, Imana ikorera mu mbago z'imigambi yayo. Aravuga ati ubwo ni Yakobo nta kundi, uko yavutse niko yabaye, avuye aha kandi umugisha wose nawe muhaye. Ati nta wundi wasigaye. Ati reka da. Atangira kumubwira, kumwaturiraho ibintu bigoye, ngo nta kintu uzabona, ngo isi izagwira gute, amwatura ibintu bigoranye. Mushinya urazamuka. Yakobo amubonye na nyina amurebye, aramubwira ati sha, ati ntabwo mukuru wawe wamubanaho, hungira kwa Labani, ni kwa nyirarume, kwa musaza wa nyina. Aragenda, ugeze mu Itangiriro 28 niho yaryamye, agwa agacuho, yisegura ibuye. Ariko aho intore y'Imana iri, niho isezerano ry'Imana riba. Imana imanura urwego, abamarayika bamanuka bazamuka. Imana marayika w'Uwiteka, marayika w'Uwiteka burya niwe Uwiteka abaje mu ishusho igaragara, turayibona no mukanya. Ati Yakobo, atabwo butakubwa uryamyeho nzabuguha. Ati ndi Uwiteka, Imana y'abasogokuruza, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Ati icyo gihugu uryamyemo nzakiguha. Ati uragiye nzabana nawe. Ati ntabwo nzaguhana, nashoje ibyo nkubwiye. Yakobo aravuga ngo amina. Niyo mpamvu yageze kwa Labani aba umunyamugisha. Ibyo akoze byose amaboko ye aba umunyamugisha. Aratunganirwa. Agera igihe umubandi umutegeka gutaha ku butaka bw'isezerano. Niyo mpamvu mu kugaruka ni ahangaha dusoma mu Itangiriro 32:30, yari agiye guhura na Esawu.
ashyira abana imbere n'abagore b'imbere n'amatungo imbere, asigara inyuma yambaza Uwiteka. Ayo mateka nuyashaka uzayasoma hano mu Itangiriro guhera kuri 28 gukomeza. Hano rero 32 30 baravuga ngo Yakobo aramubwira ati nyine wenda reka duhere kuri 23 kugira ngo twumve aya mateka ho gatoya. Abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11, yambuka icyambu cya Yaboki. 24 arabajyana abambutse uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya, bageza mu museke. Abonye yuko amutsinze, akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urarekura, bagikirana. Uyu mutsi niwo bita mu baganga niwo bita nerf sciatique. Ni umutsi wabaza cyane, ngiye nigeze kurwara. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Haleluya. 30 twavugaga. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati niki gituma umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. 31 Yakobo yitaho ahantu Penueli ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Yakobo yamenye ko ari Imana, mwana w'Imana. Twese icyo duhuriyeho ni ugwishurirwa, la révélation. Ntabwo Imana yahagera ngo intore y'Imana ibiyoberwe. Yakobo aravuga ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Penueli bisobanura face de Dieu, mu maso h'Imana. Murumva ko ibintu byatangiye kumugendekera neza. Mwese abanyumva isezerano rya kera Imana yabwiye nyina igihe cy'uko rijya mu bikorwa, akamubwira les préparatifs, imyiteguro isabwa. Nibyo impanda y'ubutumwa bwiza ibwira umugeni wa Yesu Kristo, ni imyiteguro isabwa. Kandi amabwiriza agomba kubahirizwa kugira ngo umurimo w'Imana usore. Yakobo yarumviye, agira urugendo rukomeye. Nta mwana w'Imana uzabona ibyasezeranywe atikoreye umusaraba. Ni umugisha ugomba kuboneka abana b'Imana baciye mu itanura ry'umuriro kugira ngo kwizera kwabo kuvugutirwe, kumera nka zahabu nk'uko Petero yavuze. Ngize gutya nkabashimira Imana kubyo tunyuramo, abizera kubyo nyuramo, kubyo wowe unyumva unyuramo, kubyo mwese abanyumva munyuramo. Ntihagire uwinuba, ni inzira y'intore iganisha ku mugisha. Yakobo ariko yagize icyo kibazo ati mbwira izina ryawe. Uwiteka Imana aramubwira ati urambariza iki izina ryanjye? Ibyo tubirebe na hano mu Bacamanza 13. Abacamanza 13 naho icyo kibazo twigeze kubisoma. Ndasoma gusa umurongo wa 17 n'uwa 18. Abacamanza cyangwa juge mu Gifaransa, umurongo wa 17 n'uwa 18. Nuko Manowa abaza marayika w'Uwiteka ati witwa nde, kugira ngo ibyo wavuze nibisohora tuzagukurira ubwatsi, tuzagushimire. Cyari igihe cy'isezerano ryo kuvuka kwa Samson, twarabibonye. Byose byagenze neza, isezerano twarizingatiye, twarifashe. Amabwiriza, amategeko n'amabwiriza y'ukuntu umwana azabaho, ko atazakozwaho urwembe ku mutwe, amategeko by'ibyo nyina atagomba kunywa, n'ibyo atagomba kurya, n'imyifatire, byose twabyakiriye. Byose ni byiza. Ariko mbere yuko dutandukana, waduhaye umugisha, twakugiriyeho umugisha. Witwa nde? Kugira ngo tuzamenye uko tugukurira ubwatsi, kugira ngo tuzamenye uko tugutura, kugira ngo tuzamenye uko tugushimira, kugira ngo tuzamenye uko tukurata. Nta urata uwatazi,
ntawe ushimagiza uwo atazi, twibwire tubwire izina ryawe. 18. Marayika w'Uwiteka aramubwira ati, urambariza iki izina ryanjye ko ari izina ritangaje? Urambariza iki izina ryanjye ko ari izina ritangaje? Ni ibintu byiza. Nahoze ndeba mu maverisiyo anyuranye. Muri Louis II haravuga ngo, pourquoi me demande-t-il mon nom? Car c'est un nom merveilleux. No muri Thomson Imana iravuga ngo c'est un nom merveilleux. Muri Louis II hano muri Thomson ahubwo Imana iravuga ngo c'est un mystère. Nibyo twabonye. Ariko muri Sockford haravuga ngo c'est un nom merveilleux. No muri Darby c'est un nom merveilleux. Ariko merveilleux na mystère ntabwo bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ni izina ritangaje, ni izina rihishwe. C'est un mystère. Niyo mpamvu dukwiye no kudacira urubanza abari ku gicaniro cy'Imana itazwi, cyangwa abasenga Imana yitwa amayobera ngo ni amayobera. Niko bimeze. C'est un mystère. Ni izina ritangaje. Marayika w'Uwiteka aramubwira ati, urambariza iki izina ryanjye ko ari izina ritangaje? C'est un nom merveilleux. C'est un mystère. Angana hatinda kugira ngo intore y'Imana, uwizera, umwana w'Imana wese Imana yagiriye imbabazi n'ubuntu, akakira umucyo utamanzuye, akamenya izina ry'iyi Imana abandi basenga batazi, bayitiranya, bahuzagurika, bikabihame. Abanyetenayi rwose bakandika ngo un Dieu inconnu, ku Mana itazwi, bikemerwa. None n'ubu ku bicaniro by'imyemerere n'imisengeri inyuranye bikaba rwose ari officiel, byemewe ko ari amayobera. Niyo wakongeraho matagatifu, still ni igicaniro cy'Imana itazwi, ni amayobera. Ariko ngize gutya ndashimira Imana ko ku ntore zayo, ku bana bayo, ku bameze nka Yakobo, Uwiteka yabayishuriye izina ryayo. Niyo mpamvu ikibwirizo kivuga ngo cy'uyu munsi izina ritangaje ry'Imana nzima nta cyakomotse. Urambariza iki izina ryanjye ko ari izina ritangaje? C'est un nom merveilleux, le nom merveilleux du Dieu vivant. Izina ritangaje ry'Imana nzima. Hari ab'Imana yarimenyekanishije ari bo mugeni we. Kuko cya mbere umugeni agomba kumenya n'izina ry'umukwe. Ntabwo kwandikwa mwirangamimerere na mujyewe mufite ngo umukunzi bariko ngurumva ngo iby'izina rye ngo ni ibintu by'urujijo. Oya, ibyo ngibyo rwose bishyire ku ruhande, ntabwo byashoboka. Abadamu banyumva aho muri hose murumva yuko byaba biteye agahinda mudamu avuze ngo ngende umugeni, ariko ibyerekeye umukwe, izina ry'umukwe ngo ni amayobera. Aya izina rigomba kumenyekana kugira ngo umugeni amenye uwahobera, amenye uwashimira, amenye uwo yitirirwa. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo i Antiyokiya niho abizera ba mbere bitiwe Abakristo. Haleluya! Iri zina ni ikibwirizwa nanone dutangiye, tuzakinjiramo, tugomba kugenza gake. C'est un enseignement, ni inyigisho kugeza igihe n'abasanzwe bazi iri zina barushaho gushima Imana, bagakomeza ibyo bizeye. N'abanyumva bari muri urwo rwego rw'abanyetenayi bari ku gicaniro gifite icyapa ngo icy'Imana itazwi. N'ubu ngubu ntabwo byanditsweho ngo wenda ngo usanga urusengero rwanditseho ngo ku Mana itazwi. Ariko iyo ugezemo imbere, amasengero menshi cyane kuri iyi si ya none bemera Imana y'amayobera. Urumva amayobera nubwo yavuga ngo ni matagatifu, ko byagenda kose baracyasenga Imana itazwi. Ariko Uwiteka wahamagaye intumwa za mbere zigasinzira, sibyo? Pawulo yarizeye, kurikiye ba Petero barataha. Mu ntumwa zose za Yesu Kristo
Yohani intumwa niwe wisaziye, bagereje kumuta ku kirwa cy'Ipatimo, mu mpiri n'inziramire, mu mamonstre, mu bikoko biteye ubwoba, ariko Imana igifite gahunda hejuru y'umuntu, niyo yagongwa na remorque. Niyo yagongwa na remorque, arahaguruka akagira gutya. Kubera yuko abatwaye mission. Niyo mpamvu ibyo kwijugunya mu nyanja na mission ya Yona yo kujya niwe mu mujyi wa Niniwe, ibyo kuvuga ngo urijugunya muri mujugunye mu nyanja, kubijyanye na mission Imana iba yateguye ntabwo byayihagarika. Niyo mpamvu barene n'urufi runini gufata umuntu, nuko umuntu yafata intongo y'umutsima, ariko barene yahise yihinduka ivatire, imuruka mu migambi y'Imana, asohokamo. Yona yari umugabo w'amakagashya, w'amahane, mu gihe yanze ko Imana imutumini nawe. Ariko ikihundira Imana ntabwo ihindura imigambi yayo. Dieu ne se repent pas de ses dons et de son appel. Imana ntiyihana ku mpano zayo no ku muhamagaro wayo. Iyo uhamagawe n'Imana ugahamagarirwa umurimo runaka, ni rimwe na rizima, c'est une fois pour toutes. Ibyo ucamo byose bihinduka ubusa. Mission y'Imana, ubushake bw'Imana, gahunda y'Imana ikabyigaranzura, ikaba ariyo ikomeza, wowe uri igikoresho. Niyo mpamvu mu gihe Yona yageraga, bwari ubutumwa bw'amagambo abiri, ngo nimwihane mu minsi 40 Imana irabamarane mutihana. Murumva amahane yari afite, murumva amakari yari afite. Niyo mpamvu iyo ijambo ry'Imana ryakiranywe umutima umenetse, rigakurikizwa no kwihana no guhindukira, Imana ihindura umujinya wayo igatanga umugisha. Umwami w'indi nawe yahise atangaza jeune kwisonzesha kudasanzwe, kuko yaravuze ngo mwebwe n'amatungo yanyu manini maremare n'amatungo yanyu magufi n'ibiguruka byanyu, ntangaje kwisonzesha kw'igihumeka cyose. Iyo jeune rero murayibona abanyumva, ntangaje kwisonzesha. Inka zanyu ntizirye, inkoko zanyu ntizirye, ingurube zanyu ntizirye, inkwavu zanyu ntizirye, ibishuhe byanyu ntibirye, abana banyu ntibarye, abagore banyu ntibarye, abonsa ntibarye, abatwite ntibarye. Turebe ku Uwiteka yahindura umujinya urimo guturuka muri ya message y'uriya mugabo uteye ubwoba. Uwiteka aravuga ati ndahinduye, ndababariye. Yona ararakara, ruvuga ngo nari nkuzi kuri Imana y'imbabazi, ngo niyo mpamvu nari naze kuza, ngo nari nzi ko nimvuga ubu butumwa abantu bakihana ntabwo uzaba ukibarimbuye. None se abantu batarimbutse nibyo byiza? Niba ubutumwa busohotse abantu bakabwakira, bakabuhobera, bagahinduka, bagahindukira, Imana ikababarira, intego y'ubutumwa bwiza ibigezweho. Niyo mpamvu icyama nanjye abumvira ijambo bose baramuka, hari umugozi baboshye, iyi nkota y'ijambo ikawuca, bagahinduka, bagahindukira, bakava ku gicaniro cy'Imana itazwi, bakagira inyota n'inzara. Iri jambo rizakomeza ryo kugira ngo bamenye Imana nzima, bave ku gicaniro cy'amayobera. Niyo yakwitwa matagatifu, uko byagenda kose ni amayobera. Turashimira Imana, izina ryayo ryaramenyekanye, umucyo waratse. Niyo mpamvu hano nyine jambo riravuze ngo mu Bacamanza 13:18 ngo urambariza iki izina ryanjye? Satan merveilleux, ni izina ritangaza. Satan mystère, n'ubwiru. Hari igihe ububwiru buzamenyekana mu isezerano rya kera. Uwiteka we yagira ngo bagumane gusa ko ari Uwiteka, bamumenye uko, kubera ko igihe cyo kwishura mu buryo bwuzuye byasabaga ko natwe abanyamahanga twaba, kuko umugeni wa Yesu Kristo uri mu moko yose, twabisomye, n'amahanga yose n'indimi zose. Niyo mpamvu
Imana ikora umurimo mu gihe cyawo. Bo yarababwiraga ati twari uwo mugisha urahagije, ndi Uwiteka, ndi uwo ndiwe, nitwa ndiwo. Bo bagombaga kwishimira ibyo bahaye. Reka dusome hano mu Kuva cye cya gatatu. Mu Kuva cye cya gatatu murongo wa 13 tugeze ku 15. Kuva igice cya gatatu umurongo wa 13 kugeza ku 15. Mose abaza Imana ati, ningera ku Bisirayeli nkababwira nti Imana y'abasekuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzasubiza iki? Cya kibazo kiragaruka. Bakambaze bati yitwa nde, nzasubiza iki? Ni ikibazo. 14. Imana isubiza Mose iti, nduwo ndiwe, kandi iti abari kubabwira Abisirayeli uti ndiwo yabantumyeho. 15. Kandi Imana ibwira Mose iti abari kubabwira ubwira Abisirayeli uti Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho. Iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose, urwo ni rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose. Reka turebe gatoya hano mu rurimi rw'Igifaransa. Kuva igice cya gatatu, Exode chapitre 3 verset 13 à 15. Moïse dit à Dieu, j'irai donc vers les Israélites et je leur dirai, le Dieu de vos pères m'a envoyé vers vous. Mais s'ils me demandent quel est son nom, que leur répondrai-je? 14. Dieu dit à Moïse, je suis celui qui suis. Et il ajouta, c'est ainsi que tu répondras aux Israélites. Celui qui s'appelle je suis m'a envoyé vers vous. 15. Dieu dit encore à Moïse, tu parleras ainsi aux Israélites. L'Éternel, le Dieu de vos pères, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob m'a envoyé vers vous. Voilà mon nom pour l'éternité. Voilà comment je veux être invoqué, de génération à génération. Na n'ubu abambere Imana yabwiye Yakobo ngo urambariza ikizina ryanjye. Imana ibwira Manowa n'umugore ati murambariza ikizina ryanjye, ko ari izina ritangaje, c'est un nom merveilleux, ko ari mystère, ko ari ubwiru. Ntabwo Imana ikorera mu gihe cyayo. Mose nawe kugira ngo misiyo yarahawe itaba urujijo, avuga ati kuba untumye ndabyemera, urantumye kandi ndagiye. Ikintumye nacyumvise, misiyo nayumvise neza, ni ukuvana Isirayeli ubwoko bwawe ku ngoyi. Kandi nasanze ari misiyo ishoboka kuko ishingiye ku masezerano yawe ayo wahaye Aburahamu ngo abagukomokaho bazamara imyaka 400 mu gihugu cy'amahanga, kizabashyira mu buretwa kikabashyira ku ngoyi, ngo ariko nzibuka isezerano ryanjye mbabohore. Mose ati misiyo wamaye ni misiyo scripturelle, ni misiyo y'umwimerere kuko irahura n'amasezerano yawe. Ndashimira Imana ko ubutumwa tuvuga bufite ishingiro, bufite fondement, bufite urufatiro kuri misiyo yatanzwe na Yesu Kristo ubwe. Kwizera kw'itorero ry'Imana nzima guhuye no kw'intumwa za mbere. Umubatizo abana b'Imana babatizwa uhuye n'uwo Petero yabatije, n'uwo Paulo yabatije, n'uwo Apolo yabatije, n'uwo Filipo yabatije, n'uwo intumwa zose zabatije. Birahura. N'uwo zigishije. Zose zari zaramenye izina. Tuzabibona. Niyo mpamvu mu gihe usanze ijambo
ubutumwa wawe bushingiye ku mwimerere w'ibyasezeranywe, ubuzi kuri mukuri. Rwose Mose ntabwo yagoranye, ariko yasigariye ikibazo kimwe abaza Imana. Ati ndababwira ngo Imana yabasogokuruza yabantumyeho gusa, nibambaza ngo yitwa nde ndavuga iki? Uwiteka aramubwira ngo genda ubabwire ngo ndiwo ndiwe, ndiwo yabantumyeho. Celui qui suis, je suis. Ndiwo genda ubabwire gutyo gusa ko ndiwo yabantumyeho, nta kindi. Mu isezerano rya kera, izina ry'isezerano ryari Uwiteka. Uwiteka niko yamubwiye ngo genda ubabwire ngo l'Eternel, Uwiteka. Iyi Imana yagaragaraga mu ishusho igaragara, ari mu nkingi y'umuriro, ije ifite ishusho y'umuntu nk'uko yasuye Aburahamu na Sara, sibyo? Ije ari mu ishusho y'umuntu nk'uko yasuye umugore wa Manowa. Mwibuke ko umugore wa Manowa yagiye akabwira umugabo ati nabonye umugabo, ati nabonye umugabo wansanze mu murima ampa amasezerano. Umugabo yumva biratangaje, aravuga ati se nanjye ko namubonye. Ati twongera dusaba Imana, barongera baringinga. Wa mugabo agaruka kuri wa mugore, wa mugore asubira ku mugabo we, ati wa mugabo wambwiye ibintu bitangaje yagarutse, ati ngwino tujye kumureba. Niko byagenze, banamubaza izina rye. Iyi Imana yavaga muri teofani, nako yavaga mu kutagaragara, igafata ishusho rigaragara, ibyo bita teofani, ikagaragara ari mu muriro uko ishaka, ari ishusho y'umuntu uko ishaka. Yabaga ari Uwiteka, l'Eternel, Yahweh. Niryo zina ryabaga uwo marayika yitwa. Niyo mpamvu dusomye hano mu Kuva 23, Kuva 23, Kuva 23, umurongo wa 20 na 21. Mwanya wacu urenda kugera ku musozo, turi busubike, ariko reka dusome ibyanditswe bikeya. Kuva 23, umurongo wa 20 na 21. 20. Dore ndatuma marayika imbere yawe, akurindire mu nzira, akujyane aho nakwiteguriye. Ndatuma marayika imbere yawe, akurindire mu nzira, pour te protéger, akujyane aho nakwiteguriye, kugira ngo amukonduize, amuyobore. 21. Mumwitondeho, mumwumvire, ntimukamugomere, kuko atazababarira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanjye riri muri we. Kuko izina ryanjye riri muri we. Kuva 23, Exode 23, 20 à 21. Moi, j'envoie devant toi pour te garder en chemin et te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Moi, j'envoie un ange. Moi, j'envoie un ange devant toi pour te garder en chemin et te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Ça, c'est bon. 21. Tiens-toi sur tes gardes en sa présence. Obéis-lui. Ne lui cause pas d'amertume. Que le Seigneur nous assiste. Obéis-lui. Ne lui cause pas d'amertume. Parce que il ne pardonnera pas vos péchés. Car mon nom est en lui. Car mon nom est en lui. Mu isezerano rya kera, izina ryari muri marayika wo mu buryo bw'umwuka. Mu isezerano rishya, izina ry'Imana yarishize mu mwana wayo wambaye umubiri, ari we Yesu Kristo. Tuzabibona. Icyo shorejeho nuko Imana dusenga kubw'ubuntu bwayo ifite inshingano zo kutuvana ku bicaniro by'Imana zitazwi, ikadushyira ku gicaniro
aho hatambirwa, hagaturwa, hagahimbazwa, hagasengwa, hakaririmbirwa, hakabwirizwa Imana izwi. Umwami wacu Yesu Kristo aduhana umugisha. Mwese abanyumvise turasubika. Nous vous laissons sur votre soif. Tubasize ku nyota zanyu, tubararikira kugira ngo ku cyumweru gitaha, kugira ngo ku cyumweru gitaha saa 4, nk'uko uyu munsi ku cyumweru saa 4 twumvise iri jambo, ku cyumweru gitaha saa 4 usigaye ku nyota, kugira ngo dukomezanye hamwe. Iki kibwirizwa kivuga ngo izina ritangaje ry'Imana nzima. Cette prédication intitulée Le nom merveilleux du Dieu vivant, nous l'invitons aussi le dimanche prochain à 10h. Turagutumiye cyumweru gitaha saa 4. Dufite mission, dufite iyo ordre, dufite les frais de mission, dufite ibikoresho. Nta bindi ni umwuka wera. Iyo amanuye ijambo, il suffit. Il est merveilleux, ni izina ritangaje. Reka ahubwo dusoreze ku isengesho kugira ngo uwumvise ijambo nyiraryo mu bubasha afite amuhe umugisha, aherekereshe ijambo umugisha, aherekereshe imbaraga, aherekereshe gusubizwa, aherekereshe imigambi ye myiza yatumye arimanura. Turasenga. Urakoze mwami wacu Yesu Kristo, ndagushimira n'umutima wanjye wose. Seigneur de gloire, mwami w'icyubahiro, koko uratangaje. Ariko mu bukuru bwawe, mu gutangaza kwawe, mu cyubahiro cyawe, mu gihe gikwiriye, mu buryo bunyuranye, wagiye wiyereka abo wakunze. Natwe mwami mu gihe cy'igisoza watwohereje ijambo ry'igihe, twoherereza umucyo utangaje, uratumurikira. Duha kukumenya, tuvana ku bicaniro by'amayobera, tuvanira mwami muri confusion, tuvana mu myizerere yo gushidikanya, mu myizerere yo kugereranya, mu myizerere yo guhuzagurika. Udushyira ku gicaniro cy'umucyo utamanzuye. Twereka izina ryawe, ari nabyo turimo guhamiriza. Ndagusaba mwami, aho iri jambo ryawe rigeze uyu munsi, rizagera n'ejo, kuko rizaguma ku muyoboro w'ikoranabuhanga. Mwami, aho umwuka wawe wera azari kubita umuvuduko, akarigeza kure hashoboka, uzaryakira afite umubande mwami wawe, ameze nka Yakobo. Uzamwiyereke, umuhe umugisha wawe, umuhe kukumenya no kuguhimbaza. Urakoze mukiza, ndagushimiye mwami. N'ubutaha uzakomeze dukorere ibyo wagennye. Habwa icyubahiro, umugisha wakiriye iri jambo bose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Witeka Imana nzima, umugisha abakiriye iri jambo mwese, amen. Ijambo ry'Imana, mbere na mbere hariho ijambo ry'Imana, mbere na mbere hariho ijambo ry'Imana, mbere na mbere hariho ijambo ry'Imana, mbere na mbere ryariho, ryahoranye n'Imana, kandi iryo jambo ryari Imana. Niryo ryaremye byose, nta na kimwe kivuyemo, niryo ryaremye umucyo, umucyo mwiza. Ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye, ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye, ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye, ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye. Nta muntu wabonye Imana, nta muntu wumvise Imana, nta n'uwayikozeho atari muri ryo.
nta handi Imana ituye, nta handi Imana ikorera, nta handi Imana ibonerwa atari muri ryo. Ijambo ry'Imana niryo mucyo nyakuri, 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 niryo mucyo nyakuri waje hano ku isi ngo umurikire umuntu wese. Jambo yabaye umuntu maze abana natwe, yuzuye ubuntu bwinshi n'ukuri kose. Ijambo ry'Imana niryo Yesu Kristo, ijambo ry'Imana niryo Yesu Kristo, ijambo ry'Imana niryo Yesu Kristo, ijambo ry'Imana niryo Yesu Kristo. Niryo Yesu yatubwiye ko ari ryo mwuka kandi niryo bugingo buhoraho, niryo ryeza abizera iyo barikomeje, iyo baryizeye uko ryanditswe. Ijambo ry'Imana riraryoshye cyane, ijambo ry'Imana riraryoshye cyane, ijambo ry'Imana riraryoshye cyane, ijambo ry'Imana riraryoshye cyane. Kuryumva ni byiza, kuryizera ni byiza, kurikorera ni byiza, byiza cyane, kuribwiriza ni byiza, kuriririmba ni byiza, kurisingiza ni byiza, byiza cyane. Ijambo ry'Imana ririsobanura, ijambo ry'Imana ririsobanura, ijambo ry'Imana ririsobanura, ijambo ry'Imana ririsobanura. Ridasobanuwe n'umwuka, ridahumetswe n'umwuka, ntabwo aba ari ijambo habe na gato. Rihinduka inyuguti mu kanwa ka Satani, rihinduka urupfu iyo aribwirije. Ijambo ry'Imana rizahora witeka, ijambo ry'Imana rizahora witeka, ijambo ry'Imana rizahora witeka, ijambo ry'Imana rizahora witeka. Ijambo ry'Uwiteka ryo rihoraho iteka, kandi niryo butumwa bwiza twabwirijwe. Petero na Pawulo, Yohani na Yakobo, abo bahamya b'ukuri niryo babwirije. Mbere na mbere hariho ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye, ijambo ry'Imana niryo Mana ikomeye, ijambo ry'Imana ni Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riraryoshye cyane, ijambo ry'Imana ririsobanura, ijambo ry'Imana rizahora